Bite wowe se, urinde? Wa mumama ari hehe? Humura chéri, bamuhamagaye ku kazi ahita agenda yihuta, ariko nanjye ndahari. Humura, uriya ni mukuru wanjye ko yakwitagaho, nanjye ndahari ndakwitaho, sibyo? Waje ryari? Naje kare, nuko nasanze wasinziriye. Umeze neza se? Meze neza, nshobora kuba maze igihe kinini ndyamye kuko ndumva Birumvikana. Ndumva ndimo kubabara hano mu ijosi. None se uriya mumama muravukana? Yego, ni mukuru wanjye. Ushobora kuba Ndakeka amezi 2 agiye kwihirika tutongera kureba ino filimi The Homeless Girl. Ese bano bantu bayikinagamo bagiye he? Ikibazo bahuye nacyo ni ikihe? Icyo tugomba kwibaza twe nk'abafana babo, tukibaza ati: ese ko bari bamaze igihe basura, bakaba baratwitse finale, iyi filimi yaba yarasoreje cyangwa se bafite indi bari gutegura? Ibi byose rero ukaba ugiye kubyumva aho twakusanyije amakuru yose akenerwa kugira ngo buri muntu wese ukunda bano bantu bakinaga zino filime The Homeless Girl, Umukire w'Umumiliyoneri ndetse n'izindi bakinnye, kugira ngo tubabwire ahantu bari, ibyo bari gutegura ndetse n'uburyo bamerewe. Uno munsi rero tugiye kubabwira ku kintu cy'ingenzi cyatumye ino filimi isa nk'ishyirwa ku musozo, gusa hakaba hatarategurwa iyindi filime izaza igatuma abantu nyine basubira kuri iyi channel yabo bakabareba, ndetse bagakomeza no kurwerwa na filimi nyarwanda. Rero dukurikije ku makuru tubona ndetse n'ayo tubwirwa, ni uko aba bagore ndetse n'abagabo n'abasore n'inkumi bakinaga muri iyi filime The Homeless Girl bamaze kuba bayanzura, bavuga yuko icyo bagiye gukora ari uko bagiye kuba bategura indi mishinga mu zindi channel, ariko mu bijyanye na filimi gusa. Indi filime mugiye kuyibona rwose iri buze kubafasha gutangira uno mwaka neza, filime nayo y'i season iryoshye nk'iyi ngiyi. Nizere ko abafana ba The Homeless Girl, abafana ba Press Vision Films, mugira ngo mwizere ko muri ready ko muzareba ino filimi. Rero bari bambwiye yuko bari kuyitegura, kandi icyo babasaba ni uko mugomba kubakurikirana. Njyewe nanjye nzajya mbaha amakuru yose akenerwa. Mukande subscribe, ndaje mu kanya tuganire n'ibindi. Gusa wowe nimba ubona rwose ino filimi yari iryoshye, uze kutwandikira muri comment, tuzagaruke tubaha n'iyindi iryoshye nk'iyi. Rwose tugomba no kubasogongeza nk'abafana dukunda cyane. Murakoze cyane.